Katwakira umuntu. Hari umuntu ugeze kuri satellite za RUDA. Satellite za RUDA ku isi yose ziramurika, ziraregeye. Allô. Allô, allô. Meze neza. Yego, mumeze mute mwebwe? Cyane, turashima rwose. Gushima ni ngombwa. Mu isi ya none byifashe biti? Isi ya none, nshingiye ku minara ikitwereka n'ama réseau, bihagaze neza kwa upande wacu w'Abaruda n'Abarudakazi ku isi yose, kuko mu majyaruguru y'isi turimo kuvugana n'abo mu majyepfo y'isi, n'iburasirazuba bw'isi, n'iburengerazuba bw'isi, no hagati mu isi, mu mugabane wa Afurika, kuko iyi migabane yose yamanyaguritse ku mugabane wa Afurika. Yo igenda yigizwa y'amazi ayisunika, ariko Afurika niyo itarava ku musumari Imana yawushimangiyeho. Bityo rero niwo mugabane ukiri muri position, mu mwanya wawo wo kuva mu iremwa no kugeza aya magingo, niwo mugabane ukifite umwimerere. Cyane rwose, biri gusaba kuba ureba upande swa cyangwa ukabona mu gusuwa, ukaba wabona igisubizo kiri correct. Ni nayo mpamvu ubona uyu mugabane ari nawo equator inyuramo, umurongo ugabanyamo isi kabiri, waba uzamuka uwuvuyeho ukagenda wunguka isaha, wagenda umanuka uwuvuyeho ukagenda utakaza isaha. Niyo mpamvu amasaha mpuzamahanga, mpuzamakungu atangana, hamwe buba bwije, ahandi buba bucya, ahandi buba bugeze hagati mu gicuku. Ni ukuvuga ni muri ubwo buryo. Ibyo byose rero Imana iratubwira tumenye ubwenge, ntituzabubure. Nitububura ubwo izatureka. Niyo mpamvu tutagomba kubura ubwenge, tugomba kumenya ubwenge nyine, tugakora umuti dukurikije ibidukikije by'Uwiteka yadufubikishije. Cyane rwose, buriya rero ufite knowledge uri hirya bagashobora kuba bakora icyo bita kuburabura, buriya biba biri guterwa n'iki? Karame. Iyo ufite knowledge ari ushaka kuraburaho, buriya biba bigenda gute? Nyine urumva, ubu na n'ubu ubu buri kundahuramo, ubu ndahuraho, ni ukuvuga wowe, kubera uvugana na mwarimu mpuzamahanga, mpuzamakungu, kwiga kubera ari ukwigana. Ubwo nyine mvuga gahoro ukanigana cyane, navuga gahoro nanone ukabyumviriza cyane. Birumvikana, kubera kwiga ari ukwigana nyine. Imfubyi yumvira mu rusaku, yigira mu rusaku rw'abasakuza. Bityo rero nawe ugomba kusaruraho ubumenyi n'ubunararibonye, kandi witonze n'ubushishozi buhambaye, kandi ugendana na rythme yanjye, injyano yanjye ujyana nayo neza, kandi twuzuzanya mu ndimi, nta guca amarenga, nta figurative language, nta ndimi z'amarenga zijemo. Sawa sawa. Yego. N'abandi bifuza kumpamagara bahamagara ku gasaraba 250 78 34 28 622, masaha 24, iminsi 7 yose turabakira, tubahaye ikaze rero.